ngiye kubatera story rero y'ukuntu njye n'umugabo wanjye dusezerana imbere y'Imana. Twatiye impeta, mama wanjye na marene bakadutiza impeta arizo twambaye nyine dusezerana imbere y'Imana. Ni agakoryo sinjya mbyibagirwa. Hello friends and family, ndabasuhuje mwese aho muri mu nce zitandukanye. Twizere yuko mumeze neza, natwe tumeze neza nka famiye, turashima Imana. Abatameze neza muri mwebwe mukomeze kwihangana, Uwiteka abagirire neza, abiteho muri byose. Uyu munsi rero nkuko mwabibonye kuri title, ndagarutse ngiye kubatera story cyangwa se kubabwira inkuru y'ukuntu ngiye n'umugabo wanjye dusezerana twatira impeta. Si bitangaje aho umuntu atira impeta. Twakoze ubukwe 2017 kuri 19 z'ukwa munani, ariko nyine dutira impeta dusezerana. Abadutije impeta mama wanjye niwe wadutije impeta na marene wanjye. Ubwo rero muri kwibaza, ese kubera iki batiye impeta? Ese bari babuze amafaranga yo kuzigura? Ese byari byagenze ute? Bari bakoze ubukwe bibatunguye ku buryo badapanga yuko bazakenera impeta? Nicyo rero ngiye kubabwira. Ubwo story nyihereye hehe? Reka nyihere muri dote. Story nyihereye muri dote. Ubwo hari samedi twakoze ubukwe nyine, ari dote na mariage bibera umunsi umwe, ari samedi. Saa 3 za mu gitondo hari dote, gusaba no gukwa, noneho saa 8 nibwo twari turasezerana ku rusengero cyangwa se ku kiliziya bitewe n'ukuntu ubyita, ariko ubwo ni ku kiliziya kuko ni muri katolike twasezeranye. Njye nari umukatolike, umugabo wanjye yari umwadeperi, dusezerana rero muri katolike. Iyo rero ni inkuru yindi nawe nzayibabwira yuko twasezeranye muri katolike, umugabo wanjye akampindura tugasezerana nyine muri katolike, kandi we ari umwadeperi. Ubwo rero inkuru y'ukuntu twatiye impeta, ubwo nyine dote yari saa 3, noneho tugera kuri sale. Abantu rero badekora bari badukereje, saa 3 zageze bakiri gukora decoration ya dote. Ubwo njye n'abakobwa bari kunyambarira, twari twahageze nyine mbere y'isaha, kubera niho twari kwisigira, niho twari kwambarira, niho twari gukorera byose. Ubwo uruhande rw'umusore bo nyine bari kuhagera biteguye byose, urumva. Maze ubwo ngubwo abadekora nyine baradukoshona, kandi uwo twari twavuganye, twavuganye amasaha, twamubwiye ko saa 8 turi busezerane imbere y'Imana. Twari twamubwiye byibuze saa 3 zuzuye nibwo dote izaba itangiye, kugira tutaza gukererwa gusezerana mu kiliziya. Ariko ubwo ngubwo nyine abo yohereje batudekorera baradukoshona. Saa 3 zageze, decoration nyine ikiri mbisi, ari nkaho nyine aribwo bagitangira. Ubwo habaho nyine kubategereza, bagira vuba. Ubwo urumva byabaye ngombwa ko dote itangira nyine atari ya masaha twashyizeho saa 3, itangira nyuma, twakerewe. Ubwira bakoresha nyine huti kubera saa 8 ku kiliziya twagomba gusezerana turi abageni babiri, kandi korali yari kuturirimbira yari korali ngiye naririmbagamo yitwa La Voix des Anges Nyarutarama. Ndabasuhuje cyane mwese. Kandi ubwo na korali yanjye yose nyine yari iri muri dote. Bari kuturirimbira mu kiliziya, ariko mu gitondo bari muri dote yanjye. Ubwo bakora huti ku buryo korali yo
urumva korari yo nabwo umugeni we wenda ku kiliziya yakererwa, ariko korari ntabwo igomba gukererwa. Ubwo rero korari baje kugera gusa nyine barinyabya baragenda kugira bataza kuba bo bakererwa. None urumva natwe byari nyine ubona ko dote bari kuyihutisha kugira amasaha ataza kudufata, kuko nyuma yacu saa 8 tuvuyemo abandi nabo bari gusezerana. Ubwo ngubwo bakora butihuti tuza kujya kurya. Urabizi ko nyine abageni nibo batangira kwarura, ubwo turarura turagenda imbere nyine aho twari twicaye, kwa kundi nyine babikora by'umuhango, gutamikana, kunyweshanya, ibintu nk'ibyo ngibyo. Bikirangira nyine bahita batubwira nyine tuhite twihuta tujye guhindura. Twari guhindura n'ubundi twari guhindurira kuri sale twari twakoreyeho dote. Ubwo turihuta nyine turahindura, ubwo abandi nyine basigaye muri dote bacyarura bakiri mu bindi, twebwe rero bahita batwihutishanya kugira tugere vuba tutaza gukererwa kujya gusezerana imbere y'Imana. Ubwo ngubwo nyine turagenda n'abakobwa banjye, ubwo n'umusore niho bari bari buhindurire n'abasore be, ubwo na pare na marene twe twagiye nyine turahindura vuba vuba, abandi basigara muri sale bari mu bindi bakiri kurya nyine. Ubwo turahinduye huti huti, imodoka ziradutwaye, twasezeraniye hariya Kacyiru batari bahasenya. Ubwo turagiye nyine huti huti, urumva icyuya cyabize, turi kuri pressure. Turagiye by'amahirwe nyine tugeze ku kiliziya. Korari yanjye yo nababwiye yuko yari yagezeyo kare, bo bagiye nyine batanariye. N'abandi bageni, twari abageni 2, abandi bageni nabo bari bahageze. Ubwo turahageze nyine turinjiye, twari gusezeranwa, twari dufite abapadiri 2. Ubwo turinjiye ariko nyine twakerewe, urumva dufite n'isoni. Noneho muri katolike bagira ikintu, umugeni wese ugiye gusezerana hari amafaranga utanga iyo utakererewe kuhagerera isaha mwavuganye, barayagusubiza ayo mafaranga. Ariko iyo wakererewe nta kintu baza. Urumva twebwe nyine tayari amafaranga yo twari twarangije nyine kuyahomba kuko twari twakererewe. Ubwo nyine turahageze, turinjiye, batweretse ibyicaro, turicaye. N'abafiye d'honneur n'abagaso d'honneur nyuma yacu, pare ku ruhande rw'umugabo na marene wanjye ku ruhande rw'umukobwa we. Ubwo ngubwo turicaye nyine, gahunda zo mu kiliziya nyine zirakomeje. Ubwo noneho haba hagezeho iki, wa mwanya wo kudusezeranya nyine, wo kudusezeranya twambikana impeta. Ubwo baba baraduhagurukije n'abo bageni bandi, nababwiye ko twari abageni 2. Ubwo baraduhagurukije, baza nyine kubateguza ko mugiye guhaguruka ku cyiciro nyine gikurikiyeho. Ubwo nicaye mbona nyine pare w'umugabo wanjye, mbona sinzi ibintu nyine amwongoreye. Ubwo umugabo wanjye nawe aba nawe aranyongoreye. Uti yanyongoreye iki? Numva ubwoba buragishe, numva ndatitiye, ndavuga Mana yanjye turasebye, turamwaye pe, turasebye ku munsi w'ubukwe bwacu. Bajya bavuga nyine ngo nta bukwe butagira udushya, cyangwa se nta bukwe butagira udukoryo. Narabibonye biba bigoye, niba ari kubera nyine stress umuntu aba afite, ibintu byinshi mu mutwe. Ariko twebwe cyane ubukwe bwacu nta stress twari dufite cyane, ahubwo urumva dote niyo nyine yadustresheje, kuko nanjye ubwanjye njye n'abakobwa, kuko nitwe twabambere twageze kuri aho ahari bubere nyine dote kuri iyo sale.
ndebye muri sale ko aribwo batangiye kudekora kandi saa 3 dote yagatangiye zigeze, nahise numva mu mutwe bimvanze, ntangira kureba biri bwihute ntibiraba byiza cyane, ikindi turi buze gukererwa ntibyabura nyine nawe ubu byumva ko stress nyine mu mutwe zitahita zibura. Ubwo ngubwo nyine umugabo wanjye nawe aranyongoreye abarambwiye ati uzi n'ikindi, ati impeta pare yazibagiwe. Nahise numva nguye mu kantu, numva sinzi ukuntu bigenze, ndavuga nti turabitaramuki. Urumva pare w'umugabo wanjye nyine niwe wari ufite impeta ebyiri, yari afite akantu nyine zirimo, numva umugabo sinzi wenda niba bazitwaza, ariko umugabo wanjye ntabwo ari we wari wazitwaje, we namufuka nyine zari zifite pare, yari kuziduha isaha igeze nyine yo kuzikenera. Ubwo pare nyine baramubwiye ati impeta nazibagiwe. Ubwo ngubwo nyine yari yazibagiriwe kuri sale aho bahinduriye. Urumva costume bari bambaye muri dote barazihinduye bambara izindi, bari bujyane nyine tugiye kuri mariage ku rusengero, ku kiliziya nako niko muri katolike babyita, ni ku kiliziya. Ubwo nyine bitewe na pressure na huti nawe ntabwo wamurenganya pe habe na gatoya. Ubwo ngubwo nyine abambwiye ngo yazibagiwe. Ni ukuvuga noneho aha igihe cyari kigeze nta mwanya yari afite wo kuvuga wenda ngo arasohoka ngo umushoferi abe yamutwara cyangwa se ngo afate moto yihuta ibe yamujyana nyine imusubize ahabereye dote azizane, nyine tubura igisubizo. Ariko ubwo nta muntu n'umwe wabashije kubimenya. Urumva pare akimwongorera ati nazibagiwe, nanjye umugabo aranyongoreye uke nyine ati pare yazibagiwe. Ubwo nanjye icyo nahise nkora, nahise nshima Marene nyine wari undi impande, ndamubwira nti pare impeta yazibagiwe kuri sale. Marene wanjye ndamusuhuje, ndamukunda cyane. Ubwo nyine nk'umuntu mukuru we yahise areba igisubizo nyine cyihuse. Muranyihangana sinzi niba amajwi ari buze kumvikana neza, ndumva imvura itangiye kugwa. Ubwo ngubwo nyine Marene wanjye yahise ampaguruka impande, mbona agiye kureba mama. Ariko ubwo nyine umugeni ntabwo aba arimo arakebaguza ahantu hose, nabimenye nyuma. Nyine nahise mvuga nibwo sinzi nyine ubwo icyo agiye gukora, gusa yampagurutse nyine impande, mbona aragiye abaragarutse. Nyuma rero nibwo namenye ubwo yahise ahaguruka aragenda abyongorera mama wanjye yuko impeta twazibagiwe. Ubwo mama nyine abakuyemo impeta yarayimuhaye, na Marene abakuyemo impeta ye abarazizanye. By'amahirwe nyine ubwo umwanya wo guhaguruka ngo tugende kwambikana impeta imbere y'Imana n'abantu burageze, impeta zabonetse, imitima yatuje. Ubwo nyirakiza yaranyongoreye ati ntugire ikibazo impeta ndasizanye. Ariko sinzi niba zibakwira. Ngo nanjye nyine mbambwiye umugabo wanjye ko impeta zibonetse, ababwiye na pare. Urumva twese twari twicaye, ariko kwa kundi uba wicaye nyine uticaye uri gutitira ufite ubwoba, turavuga ukuntu tudafite impeta gute. Ubwo nyine tuhita dutuzamo. Ubwo nyine igihe kigeze turahaguruka turagenda imbere kuri altari imbere y'abandi, nyine turasezerana, mwambika impeta nawe nyambika impeta. Sibye nyine pare, umugabo wanjye, nanjye na Marene na mama. Ndakeka na papa ataramenye ibyabaye. Nta wundi muntu nyine wamenye ngo bambaye impeta zitari izabo, ngo bigenze gute. Nuko nyine Imana ibidukijije ikimwaro muri ubwo buryo. Gusa nyine sinzi ngiyo nambaye ni iya Marene cyangwa se ni iya mama. Gusa nyine abadutirije naho Marene na mama abadukuye mu kimwaro muri ubwo buryo.
ubwo nyine turangije gusezerana, ubwo ibindi birakomeza nyine bisanzwe. Ubwo nyamukuru nyine nashaka kubatera story y'ukuntu twatiye impeta twambikanye dusezeranye imbere y'Imana. Ubwo nyuma twasubiye kuri sale, nibwo nyine noneho za mpeta twazifashe, noneho dusubiza nyine impeta z'abandi twari twateye. Ubwo ku cyumweru gikurikiyeho nibwo twazijyanye ku kiliziya, turababwira nyine uko byagenze, impeta barazisengera, noneho nyine tuzambara zihesheje umugisha ari izacu. Stress ni ikintu kibi pe, stress ni ikintu kibi, cyica mu mutwe ugahuzagurika ntumenye iki. Ariko rwose abantu mufata ibiraka nyine byo kudekorera abageni ni iki, ni ukuri mujye mukora kinyamwuga pe, mujye mukora kinyamwuga, mutume abandi bana bishima, aba ari umunsi wabo umwe utazagaruka, bishime nyine nta kibazo na kimwe kivanzemo. Kuko natwe urumva kugira pare mu by'ukuri ajye kwibagirwa impeta z'abageni yari stress, yari afite pressure. Urumva twakererewe deja kuko twari gusezerana saa 8, ariko twavuye n'aho habereye dote saa 8 zarenze, na dote urebye yabaye nyine huti bari kugenda birukansa ibikorwa nyine biri kuba huti kugira amasaha ataba yadufata dusanga abandi barangije gusezerana, cyari kuba ari ikibazo. Stress rero ni ikintu kibi, urebye nicyo navuga nyine, ni nk'ako gakodyo kabaye nyine mu bukwe bwacu ntajya nibagirwa. Ariko nyine Imana yahise ibigenza neza, badutiza impeta da, dusezerana twambaye turazisubiza. Ariko nyine mu bukwe stress ntitubura cyane, iyo hajemo nyine icyo kintu cy'amasaha byica mu mutwe nyine, hahandi uba wumva. Nibaze ko nyine nka pare ntiyabyibutse tukiri mu nzira, ntiyabyibutse tukigera ku kiliziya, ahubwo bavuze ko umwanya wo gusezerana nyine ugiye kugerwaho, kuko yari azi ko ari we wari ubitse impeta. Nibwo nyine yahise abyibuka, aravuga ati ko nta mpeta mfite. Ariko nka Marene nyine nk'umuntu mukuru yahise yihutira gushaka igisubizo cyihuse. Mwakoze rero kubana nanjye muri iyi video, niyo story nashakaga kubasangiza. Mukomeze gukora like, comment, share, ntimwibagirwe no gukora subscribe. Uwiteka akomeze kubareba neza, Uwiteka akomeze kubarinda, Uwiteka akomeze kubahira muri byose, Uwiteka abaha ibyiza byose mwifuza, akomeze kubarindira mu buntu bwe. Kwifuza kwanyu kose kwiza usubizwe n'Imana ishobora byose. Bye bye.